Yesu ashimwe cyane bakundwa b'Imana isumba byose. Turabaramukije mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ni Pastor Alain, umwe muri mwe ufatikanyije urugendo rwo kujya i Siyoni. Tugiriwe umugisha rero kubona aka kanya ko kubasangiza mu gitabo cyo kuva ibice mirongo itatu, igice cya mirongo itatu na gatatu na mirongo itatu na kane, basangiza ibyirimo, ndetse no muri Zaburi ya cumi na gatandatu, ndetse n'ibyakozwe n'intumwa igice cya cyenda. Aha rero mu gice cya mirongo itatu na gatatu, ni igihe Imana yabwiraga Mose kuyubakira ihema, kuyimura ihema ry'ibonaniro. Ni ukuvuga ngo ihema ry'ibonaniro hari ukuntu ryari ricucitse, ricucikanye n'amahema yabo bose, y'Abisiraheli bose. Imana rero hari ukuntu yakundaga kuba yakwitaza gatoya kugira ngo ye kuba hagati muri bo, kuko ahangaha igitabo cya Gike kitubwira giti, urebye nko ku murongo waho wa kabiri, yaramubwiye ati, nanjye ndatuma marayika nkujye imbere kandi nzirukana Abanyakanani, Abamori n'Abahevi n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi. Aya ni amahanga arindwi yaziraga Abisiraheli urunuka. Kandi noneho muri icyo gihe kubera ko bari barabojeho za maneko cyangwa se abantu bagiye babivangamo, noneho bigatuma Imana ibabwira, ikajya ibabwira ati, rero aba Bisiraheli banyu ngo bameze ngo n'ubwoko butagonda ijosi. Kubera iki? Bari bwarivanze n'amahanga mu rugendo bagenda, kandi Imana yagiraga yahoraga ibi ibabuza kwicudikanya nabo. Imana ishimwe cyane. Mose noneho Imana imutegeka noneho kuboha ihema, noneho Imana ikazajya ibasanga muri iryo hema iri mu nkingi y'igicu. Imana ishimwe cyane. Noneho uwo mucyo warabarasiraga, noneho ukabarasirira mu ihema ry'ibonaniro, aho twakwita mu rusengero. Imana ikazajya ibabwira ngo bajye baza mu ihema ry'ibonaniro. Nuko kuri cumi na kabiri ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana nabo yerekwa ubwiza bwe. Ni ukuvuga ngo Mose Imana yarambwiye ati, banze yitandukanye n'abo Bahivi, ayo mahanga arindwi atazavangira umugambi w'Imana mu Bisiraheli, kuko Imana itifuzaga ko abo bantu babajyamo, kuko iyo babajyagamo Imana yababonaga nk'ubwoko butagonda ijosi. Abisiraheli bahitaga bamera nk'uwazanye ikizira. Noneho ahangaha mu gitabo nani kuri cumi na kabiri umanuye ukageza kuri makumyabiri na gatatu, aha tuhabona uburyo ki noneho Imana yagiranye ikiganiro na Mose, akajya avuga ati, akajya amubwira ati, Mose abwira Imana kuri murongo wa mirongo, kuri uyu murongo wa cumi na gatanu, aravuga ngo nutajyana natwe ntudukure ino, ngo ikizamenyekanisha ko turi kumwe nawe ni ikihe? Si ukujyana natwe. Nuko none Uwiteka ahita amuhishimangira amubwira ati, nuko rero ubwo usabye kujyana nawe nta kabuza nzajyana nawe, kandi nzanyuzwa kugira neza kwanjye imbere yawe, kuko ngo hari ahantu bugufi bwanjye uzagenda, aho ngaho uzagenda uhagarare ku rutare. Urutare rwasobanuraga Kristo, urutare rwasobanuraga kwera kw'Imana, urutare rwasobanuraga ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka. Ubwo ni mirongo itatu na gatatu, Samariya yo nicyo ivuga. Mirongo itatu na kane ngo Uwiteka aha Mose ibindi bisate by'amabuye. Aha ni igihe Uwiteka yasubiye kuri Mose, noneho imuha ibindi bisate by'amabuye. Urabizi ko ibya mbere yari yarabikubise kuri cya kigirwamana, avuye kuyazana kigirwamana asanga biyubakiye ikigirwamana cya ntuza cy'inyana,
abagikubisemo n'umujinya n'akantu uwiteka ararakara amubwira ko noneho ibikurikiyeho aha kuri 34 aramubwira ati genda wibarize ibisate by'amabuye bibiri noneho uwiteka ubwe amwereka formule yo kubibazamo arabibaza noneho Mose agenda atindana n'Uwiteka ku musozi wa Sinayi iminsi 40 atarya atanywa ngo akimanukana ibisate by'amabuye ngo azarabagirana Baroni bose baramutinya abantuza bose abisiraho babonye Mose ukuntu arabagirana noneho we ubwe ntiyamenya ko yarabagiraniye imbere y'Abisiraheli Yesu ashimwe bakundwa b'Imana iki ni kigaragaza ko iyo dutinze imbere y'Imana habaho kurabagirana noneho Zaburi ya 16 iyo iragaragaza uburyo ni Zaburi ni mikitamu ya Dawidi ni indirimbo ya Dawidi nubwo ngo Dawidi yararimo ahimbaza izina ry'Imana ayishima ngo manu ndinde kuko ari wowe mpungiyeho Imana ayibwira ko ari wo buhungiro Imana ayibwira ko ari we imukiza mu byago no mu makuba Uwiteka ni wowe mugabane w'umwandu wanjye nukuvuga ngo yabwiraga Uwiteka yarimo amusingiza amuramya kuko buryo uvuga Imana imirimo y'Imana yuvuga Imana ikora ku buzima bwawe ubu uri murayiramya ndetse unayihimbaza ngo nicyo gituma umutima wanjye unezezwa n'ubwiza bwanjye bukishimira nuko rero ngo kuko utazareka ubugingo bwanjye ngo bujye ikuzimu kandi utazanduza umukunzi wawe ko abona kubona Imana ishimwe cyane iki ni ikintu gikomeye cyane bene data cyo iyo watindanye n'Imana wuzurana umutima uhimbaza Imana Imana ishimwe cyane noneho turangirije mu byakozwe n'intumwa igice cya 9 ni ukuvuga ngo hatwereka uburyo ki Sawuli ni we wirirwaga yica abantu i Yerusalemu bavuga izina rya Yesu ariko noneho ngo afashe urugendo ajya i Damasiko asabye urwandiko abatambyi ngo ajye kurimbura b'i Damasiko ngo Yesu amubonekera mu nzira z'i Damasiko ngo umucyo uramumanukira amukubita yikubita hasi arahuma noneho hasi ngo Imana imutumaho umugabo witwa Ananiya kugira ngo aze amukoreho umurimo amubatiza amurambike y'ibiganza ahumuke Imana ishimwe cyane cyakozwe n'intumwa bikatwereka uburyo kirono na Petero Imana yamukoresheje imirimo ikomeye akiza Ainoa noneho kurangiza byakozwe n'intumwa ibice 9 niho hatubwira uburyo kinoneho icyo nakuyemo gikomeye cyane hano mu byakozwe n'intumwa n'uburyo ki Sawuli yasukiweho n'umucyo bituma ahindurwa aba transform ngo Sawuli arabyuka murongo wa 8 Sawuli arabyuka arambuye amaso ntiyagira icyo areba baramurandasa bamujyana i Damasiko amarayo 3 atareba atarya kandi atanywa Imana ishimwe cyane ariko bene data icyo nashaka kuvuga nuko Imana yo mu ijuru iyo dutinze imbere y'Imana umucyo uturasira ibyo twibwiraga Uwiteka ahita ahindura ibintu akabihindura uko ashaka Imana ishimwe cyane umucyo w'Imana uturasire mu izina rya Yesu Kristo Amen Shalom Shalom. Thank you.